Nkangiza ngo yandeba live. Noneho abantu ivi yahita akanyirenza, yatanyica kabisa. Yanduye hehe. Yabaye rwose imvura sibwe kabisa, namutse iguye byambabaza, wallahi byambabaza pe. Sikia, narushye. Sha nafuze, niba nafuze nasibye. Noneho Viye uyu munsi arangurira amata, wallahi Viye uyu munsi agomba kungurira amata, arakuza umuganda. Ah, n'amasheri. Meze neza se? Uretse yuko n'aya masaha. Se telefone wayitaye? Uranyuma yari yazimye. Nari nahangayitse, basi bamukubise byagenze. Ese wangu, karibu mu nzu. Aha ngaha nyine tubayemo nyine mwana gufura tu sheri. Karibu tu. Yagiye birenze byatari sheri. Ahubwo se kuje wari utambwiye koko. Naguhamagaye telefone yawe shwida. Yari yazimye Nari kuva mvuye ku nijoro. ishuri. Icara se. Gusa ibyana. Ibyo byana. Dore bare banaciye bana. Akuse. Ye baba we. Burya kare kose yandura kumbe. Si ibyana. Sheri, nta kibazo. Murakoze. Ntabyo nabisubiza abantu batangana. Nta bwenge, nta bwenge. Mbakurusa. Ndabona ni byatari kabisa. Bana mwiruka ni mwiruka mane ejo bundi. Mwana ku ishuri. Niba narakuca. Sinzi ko ari N'ubu mvuye ku ishuri, navuze ati sinshaka kugera mu rugo ntabanje kuva kureba. Serious? Ariko urankunda wallahi. Sinzi impamvu utajya ubibona. Eba. Akazi mbere yuko nakanika. Siporo z'abandi dore. Ariko Ndaje. waba umeze neza. Share kabisa meza fresh. Umva mana yanjye. Ngiye kuzamukura mukure uretse banza amashusho nzayakura no kunyumva noneho nzahita nyirukana. Fanta nazihaye. Odi! Kandi urongora nakuburiye. Oya kare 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 kare. Ninde yakoye matora? Kare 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 nuse uyu mwana nyakurire. Ko wameshe uko gukina matora wanyaye ko hanze byakorera. Bizakora ryari wowe? Umwana ari mu ntebe ntabwo ari n'inshuti zawe kwimatora se. Sevilla nawe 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 vie vie. Uzakora ryari rero? Sevilla vie vie. Uzakora ryari? Unyara ku buriri. Reka reka barambeshyera njyewe. Umva usigaye unyara ku buriri. Barambeshyera sheri barambeshyera. Ah, umva wibeshya n'umwana. Ni uyu mwana ni uyu mwana. Ntimubeshye ngende ndakubwira. Kufunga rabo. Ndashaka kukubwira. Gufungura. Umva banza unyumve gatoya. N'undi munsi, undi munsi sinshobora gukundana n'abagabo b'imbwa. Akoresheje barambeshyera. Umve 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 tuvugane. Umva oya, umva maze mbabwire, ntabwo nari nzi ko unyihishemo gutyo wari kumva kunyara ku buriri. Oya sheri barambeshyera rwose. Sheri barambeshyera. Umva n'undi munsi ntuzongere no Sheri barambeshyera kuntekereza. abantu. Sha. Sheri barambeshyera. Ase wowe bimeze bite? Ya salama bro. Salama. Najyana ntabyo. Se wowe wowe. Wowe turarara nawe ukanyara ku buriri ukagera utananitse matora utanafuze n'amashuka mwana. Mbese njyewe. Najye tubabarira mwana. Oya imana wajya ukura ujya ukura mwana. Simukagire Imana. Nicyo n'ubwo byaranga. Oya tugeze kurarana ugeze kugenda unyaye ku buriri. Njyewe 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 njyewe. Arundi se ni kuvuga. Wapi ni ya mvura yavuye kuwa kane ni ya mvura kuwa kane yewe ni ya mvura. Udafura amashuka ugenewe abashitsi barajonza bora bambonye mu mutwe. Ahubwo ni wowe mbwa yandase imbwa inganyara ikagenda utarafuze n'amashuka n'ubundi wowe uzaba umugabo ni imyaka ufite. Ndamaze. Ajyana yandase jyana jyana. Uri imbwa wowe. Uri imbwa. Jyana. Mbwa gusa. Sheri uragiye se? Sana arebe nyine. Sheri mbabari. Abagabo b'imbuwa nibo bagera ku buriri. Yambare sheri sana arebe. Ubundi ndamaze. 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 Kabeza.